washinyaguriwe ku musaraba wawundi wapfuye akazuka aherutse kunsura mwijoro amahoro y'Imana ubuntu bwayo bukomeze bubane namwe turabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo mu mpande nye zisi Imana ibaho umugisha cyane n'umunezero mwinshi kongera kugaruka imbere yanyu mpora mbivuga kandi nzakomeza mbivuge nti mwami iyo tugiriye ubuntu bwo kuza imbere y'ubwoko bwawe kugira ngo tubabwire icyo adushyizemo icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Mani ishobora byose mu izina rya Yesu turagushima kubwo uyu mwanya mwiza tugushimiye uburyo wabanye natwe uburyo uri kumwe natwe uburyo uzakomeza kubana natwe tugushimiye ubutumwa bwavugiwe kuri uyu murongo tugushimiye abamaze gukizwa tugushimiye abamaze kubyuka bagahaguruka bakavuga bati mwami tujye kugukorera tuvuye mu bitotsi tugushimiye abari bukizwa uyu munsi tugushimiye abari bubyuka uyu munsi tugushimiye umukozi w'Imana uri butugezeho ijambo uyu munsi amavuta yawe akomeza mutembeho mwami umwuka wera w'Imana ukomeza umuhishurire byinshi kugira ngo bazane benshi kugo kukiranuka ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen turashima Imana cyane kuri uyu munsi mwiza harenze iminsi itanu tubagejejeho ubutumwa n'umukozi w'Imana ndamureka aze kubibwira cyane cyane kubari umukurikire ari ubwa mbere video ye ya mbere urayikurikira kuri le 12 ouvrier 2020 kuri channel yacu ukande muri YouTube nkuko ubibona hanyuma urebe video ibanziriza iyi ngiyi iyi ni igice cya kabiri nkuko mwabisabye muri benshi mukeneye kubona suite kuko twarabise babasezeranyije uyu munsi Imana yacu yatugiriye ubuntu gusa ntabwo twahuye nkuko twabikoze ubushize kubera impamvu z'urugendo hari ahantu hari imirimo mu nzira za train kuburyo ama train muri kariya gace ntabwo yagendaga ariko Imana ihabwa icyubahiro yashyizeho ikoranabuhanga ikatwemerera ko mugihe nk'iki tube dufite ikoranabuhanga nk'iri ngiri kandi intego ni imwe ni ukugira ngo ubutumwa bw'Imana bugere ku mpera y'isi nk'uko ijambo ryayo ryabidusezeranyije nitubona bimeze gutyo tuzamenye ku mwami wacu Yesu Kristo ari hafi kubw'iyo mpamvu ariwe mu birometre iyo kure muri buka kubushize nababwiye ko ari amasaha ne muri train iyo nanjye ndahi wanjye twakoze ikiganiro wowe ahuri uragikurikira kandi uhabwa umugisha mu izina rya Yesu ibyo ni byo gushimira Imana mu buryo bukomeye cyane tudatinze reka twakire umukozi w'Imana nubwo umaze kumuvuga reka muhe yivuge atwibwire cyane cyane kubari umukurikire ari ubwa mbere ya murakoze cyane nanjye ndishimye n'umunezero mwinshi kongera kubona uburyo bwo kugira ngo dukore iki gice cya kabiri nk'uko twari twarabisezeranisha abantu Imana ibahe umugisha kuba mwumviye kandi kaba yabashije no kubashoboza kugira ngo dukore uyu murimo nk'uko rero mu binsa byerekana nibwira abadukurikiye nitwa Clarisse Kampire ndubatse nkaba n'umubyeyi w'abana batatu ndakeshijwe nkaba umwigisha w'ijambo ry'Imana ariko Imana yampaye undi murimo mushyashya ntari menyereye kuva umwaka ushize ndumva n'ubushize narabibabwiyeho ubwo twari tugiye muri iriya confinement twese turi gukurikira ijambo ry'Imana cyangwa se twigira ibibiliya duteranira kuri internet nibwo natekereje cyane kubana nturutse ku ijambo rivuga ngo nimureke abana bato bansange hanyuma numva rwose Yesu arambaza ati baransanga bate niba nta butumwa bubagenewe buhari nuko rero natangiye gukora ziriya video mwabonye z'abana kubatarazibona mushobora kudusanga kuri Shama Kids ni
niyo shene nkorera uwo murimo no tu video tuba tumeze nyine nk'utu dessin anime ariko twigishiriza mwabana inkuru zo muri bibilia kandi abana nabonye benshi bibafasha pe ya ndumva ibyo kwivuga aricyo nababwira Imana ibaho umugisha amen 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 Imana ihabwe icyubahiro cyane kandi urumugisha kuri twebwe ndetse no kwisi urumugisha ukomeye mama urumugisha Imana yagushyizemo ibintu bikomeye Imana yagushyizemo ubutunzi bukomeye ndashima Imana kuba yarampuje n'umuryango wanyu ndashima Imana kuba abakurikiye ubutumwa bw'Imana bwanyuze muri wowe kuba yaraguhuje nabo Imana ihabwe icyubahiro kandi turizera tudashidikanya ko mu minsi iri imbere Imana izagukoresha ibintu bikomeye cyane iri kumwe namwe mu buryo budasanzwe icyubahiro kibi cyayo tudatinze reka mbaze ikibazo cya mbere cyangwa se tuganire mu kiganiro cy'ubushize abantu benshi barishimye kandi bakurikiye ubutumwa banezerewe ndetse iyo usoma mu commentaire ndetse n'ama message n'ama telefone twabonye atandukanya turutse hirya no hino pardon yara sabye igice cya kabiri ngo kihute kubera iki kubera ko wababereye umugisha none tugiye gutangira nirihe jambo ry'umwihariko ryo gutangiza ikiganiro ushobora kugeza ku bana b'Imana Ya narabibonye nanjye muri commentaire ndabibona ko abantu ikiganiro bagikunze icyo nababwira nuko nanjye byaranshimishije Imana ibaho umugisha kubwo kuba mwaragaragaje ko ikiganiro twakoze cyabakoze ku mutima byaranshimishije cyane kandi ndashimira Imana nshimira umwuka wera cyane ko mu magambo make yatwabashije kuvuga umwuka yabikuyemo isomo aha buri muntu ku giti cye rero icyo nababwira ni rya jambo Paulo yabwiye Timoteyo ibice bibiri ndakeka Timoteyo wa kabiri ibice bibiri aramubwira ku murongo wa kabiri ngo ibyo wanyumvanye nawe noneho ubibwira abantu bo kwizerwa bazabibwira abandi ntago tuzi ngo ijambo ry'Imana rizakomeza kubaho gutya cyangwa rizatangira kuba ingume ryari ariko mu gihe tukirifite tukibasha kubyumva reka ibyiza wumvise byagufashije tuba bigishwa beza ushobora kubwira undi muntu uti numvise iki kintu kiramfasha akenshi bibari n'ibintu washyira mu bikorwa bikemera nawe reka nkigufashishe ndumva ari cyo nababwira niba hari isomo wakuye mu byo twaganiriye nawe urifashisha abandi bantu ryababera isomo ry'ubuzima Imana ibahe umugisha murakoze urakoze cyane Clarisse ubushize mwarakurikiye ko titre y'ubutumwa mwavuze yavugaga ngo umubyeyi mu bubirigi umubyeyi yemeye guhara amagara ye ku bwa Kristo nashaka kubaza ese kwari uguhara amagara cyangwa kwari ukumvira cyangwa se hari ukundi byagenze kugira ngo ugere ku mwanzuro wafashe uwo munsi cyangwa ugere ku byemezo wafashe yaba wowe yaba umutware wawe nk'umuryango mwafashe uyu munsi Ya iriya titre narayibonye nanjye ivuga ngo umubyeyi yemeje guhara amagara ye ariko naba ngiye kwiyemera mvuga ngo niyemeje guhara amagara nta kiriya cyemezo ntacyo nigeze mfata icyo nzi cyo icyemezo kimwe nafashe nicyo gukurikira Kristo whatever the cost icyo bisaba cyose icyemezo nafashe nicyo kubaha Imana ikibazo mbajije kinyibukije inkuru yo muri kare ya gatabo k'umugenzi hari gihe ngo umukristo na byiringiro bari mu nzira bagenda baza guhura n'umugabo witwa mwishakira ndamu bamubajije bati mbese witwa nde akamera nkubahisha izina rye kuko nawe yarazi ku izina rye riri tekniki ukuntu araribahisha ariko mukristo aramukeka arangije agera ahantu mu kuganira mwishakira ndamu arababwira ati jyewe nikundira gukiranuka iyo kwambaye imyenda y'icyubahiro gushimwa na bose atariko ndakwirinda cyane iyo kwambaye ubushwambagara ati nikundira gukiranuka iyo kwambaye ibishashagirana ariko nkakwirinda cyane iyo kwambaye iminyururu
ati gukiranuka kuranjyohera iyo kurimo guhimbazwa n'abantu bose atari kiyo bakuvuma ndicecekera ntago ndimo nshobora gusubira ayo magambo ko yayavuze maze igihe kinini ngasomye ariko ayo magambo yansigayemo kuburyo umukristo nabyiringiro bitandukanyije n'uri ya mugabo mwishakira ndamo ngo mwishakira ndamageraho abona abagabo bahuje nawe baza gufatanya na urugendo bageze imbere ngo babonaho ba mukristo bari ngo baramubaza bati se bari abagenzi wabo bazi ati reka bari andabazi barigerereza ngo bibwira yuko ngo bakomeza gukiranuka ngo no mu gihe cy'imvura ngo n'izuba riva ngo ariko jyeweho ngo imvura iguye mu gukiranuka ndugama yahita ngakomeza urugendo iyi izuba ribaye irime nimbwa gahanga ndabanza nkaryugama ryahita ngakomeza urugendo asanga ba bagenzi barabyumva kimwe neza rero ntago jyewe navuga ko hari icyemezo runaka gitangaje nafashe ahubwo nibwira ko ari icyemezo umuntu wese wavutse ubwa kabiri wiyemeje gukurikira Kristo yafashe reka ngusomere ijambo ijambo riboneka muri Matayo ibice byaho 10 wumve buryo ki niba koko twaramenyeye Kristo mu ijambo ubwe yatwibwiriye icyemezo cyo guhara amagara wagifasha umunsi witabaga uyu muhamagaro uti gute dufite abantu bakirijwe mu bundi butumwa butari ubutumwa bwiza bwa Kristo butari ubutumwa bwiza butwigisha gusiga isi kugira ngo dusingire ubwami bw'Imana ariko iteka ubutumwa bwiza bwa Kristo Kristo afite ukuntu yabuvuze atubwira n'iri jambo ndumva nararikoresheje ubushize yuko nubwo turi mu isi twebwe ntago turabisi niyo mpamvu rimwe na rimwe isira tunanira kuyibamo cyangwa tukayibera nk'abanyamahanga tukayibera nk'ibivejuru ikadushobera nayo tukayishobera neza neza ariko umva ukuntu Yesu yavuze muri Matayo igice cya 10 ndahera ku murongo wa 34 umutwe w'amagambo uravuga ngo kwikorera umusaraba arababwira ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mwisi Sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuko naje gutanya umwana na se umukobwa na nyina umukazana na nyirabukwe abanzi b'umuntu bazaba abo mu rugo rwe iri jambo niryo nifuzaga kukubwira umunsi wemeraga gukurikira Yesu wakiriri ya nkota iri ya nkota nta yindi ni ijambo ry'Imana ijambo rirambira ngo ijambo ry'Imana ni inkota ityaye ngo kuburyo ririnjira ryagera muri wowe imbere ngo rigatandukanya amagufwa n'umusokoro bikarenga ngo rigatandukanya umwuka n'ubugingo ariko iryo jambo iyo rimaze kukugeramo ugahinduka ugahindurwa naryo noneho risigara ahubwo rigutandukanya n'isi yose ababyeyi bawe bagasigara batakikumva inshuti zawe zikananirwa kukumva abavandimwe ntimwumvikane kubera ko iri jambo ni amahoro muri twebwe ariko Paulo yabivuze neza aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu ariko kuri twebwe ni agakiza k'Imana niko ijambo ry'Imana ritwigisha bene data ibi bintu tuvuga n'ubu buzima tubayemo kubarimbuka n'ubupfu pe babona twarabuze ubwenge babona hari ikitagenda kuri twebwe ariko twahisemo nyine rya jambo rimeze nk'inkota ridutandukanya n'ibisigaye byose ahubwo reka yenda mpite nifashisha urugero rwa Yosefu kugira ngo bimfashe no kugaruka ku kibazo twaganiriyeho ubushize tuvuga ku cyo kubaha abatuyobora nk'uko abanyamadini babitubwira nibyo koko tugomba kubaha abatuyobora mu Baroma 13 niko habitwigisha ariko igihe Yosefu yari umugaragu kwa Potifari yari afite nyirabuja witwaga muka Potifari Madame Potifari mu kumwubaha hari amagambo abiri ngira ngo twige gutandukanya uyu munsi ijambo kubaha n'ijambo kumvira iyo wubaha umuntu ushobora kutemeranywa nawe kandi utamwubahutse ariko iyo wumvira umuntu niyo mpamvu Paulo abigarukaho igihe avuga inshingano z'abana aravuga ngo bana
mwumvira ababyeyi kubera iki umubyeyi niwe bwenge bw'umwana we umubyeyi ni utekerereza umwana we umwana hari urwego abakiriho kuburyo atabasha kwifatira umwanzuro ariko yagera ku bandi bantu akavuga ngo mwubahe ababayobora mwubahe abakorera umurimo w'Imana muri mwe kubera iki azi neza ko bano bantu batuyobora hari igihe cyagera ntitwumvikane nabo ntitwumva ibintu kimwe nabo ariko ibyo ntibiduhesha uburenganzira bwo kububahuka iyo witegereje neza uburyo Yosefu yitwaye kwa mukapotifari ntago yigeze amwubahuka ariko kandi ntiyemeye gukorera ibizira mu maso y'Imana ye sinzi niba iyi niwansi iri bwumvikane ushobora kumvira kubaha umuntu kandi mutumvise ibintu kimwe kubaha umuntu ni ukuvuga uti mu cyubahiro mbagomba hari ibyo ntakora kuko numva umwami wanjye atabinyemerera niba wibuka ibaburoni basaduraka na mishake na bedenego banze kumvira itegeko ry'umwami ariko bubashye umwami kuko nureba muri diskuru zose bakoze baravugaga bati nyagasani mu cyubahiro cyenyine nyagasani ntago bishoboka ko twakubarara imbere y'iki kintu twebwe dufite imana bamusobanurira impamvu ariko ntago bamwubahutse ngo bamubwire ngo ntukomeye ngo urumva oya ushobora kubaha umuyobozi wawe ariko kandi nturengere ngo uje mu bizira imana itemera rero nasubizaga ikibazo kivuga ibyo guhara amagara buriya ntago Yosefu yigeze afata icyemezo cyo guhara amagara oya Yosefu yafashe icyemezo cyo kudakora icyaha mu maso y'Imana ariko icyo cyemezo ufashe hari ingaruka zijyana nacyo ese cya cyemezo witeguye kugihagararaho no mu gihe ingaruka zizaba zaje umuririmbyi niyo waririmbye aravuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu ngo mu gihe cy'umunezero no mu gihe cy'umubabaro bene data twakurikiye Yesu biryoshye ubu noneho munyemerere twiyemeze kuko ntago ari twebwe ntago ari twebwe n'izindi mbaraga n'ubundi buntu buzadushoboza kunyura muri ibi bintu ahubwo twiyekipe dusaba imbaraga z'Imana dusaba ubuntu bw'Imana ubushize nk'umwanzuro natanze n'ukwambara intwaro zose z'Imana n'ukwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe guhagarara ku munsi mubi ibi ntago ari icyemezo wafata ahubwo ni ingaruka zituruka ku cyemezo ufata basaduraka na ba Danieli bose igihe reka mpere kuri igihe bangaga kurya ibyo kurya byaterekerejwe ibishushanyo ntago buriya bari bafashe icyemezo cyo guhara amagara ariko bari biteguye kwirengera ingaruka zizabivamo ku bw'amahirwe ngo umugaragu yabagaburiye ibiryo byiza bindi by'ibishyimbo bitaterekerejwe biriya bigirwamana nta ngaruka mbi byabagizeho ariko kandi hari ikindi gihe cyageze babasabye kuramya igishushanyo biba ngombwa ko bibagiraho ingaruka ariko izo ngaruka barazemeye kuko bo icyemezo bari bahagazeho ntabwo ari ingaruka ahubwo ni ukubaha Imana twebwe ubu ngubu ikintu tugomba gutindaho ni ukubaha Imana ntagari ukwita ku ingaruka bizazana rero twiteguye kuzinyuramo uko zizaza kose igihe babajugunyaga mu muriro niho icyubahiro cy'Imana cyamenyekanye bimenyekana ko hari umuntu wakanuje ugaragara iyo tugeze mu muriro ariko iyo batawu jamo ntago baburoni yari gupfa imenye uri ya muntu wa kane ariko kandi hari ubwo noneho Imana yemera ko bigenda nkuko byagenze kwa Stefano bakanamutera amabuye akagera hapfa ariko ngo n'urupfu rw'umukiranutsi n'urw'agaciro mu maso y'Imana izo ni imbaraga Imana itanga wibuke mu rupfu rwa Stefano yapfuye arimo abaha ubuhamya avuga ati dore ni murebe barakubita amabuye bategereje ko umuntu atakatororororo ndapfuye reka da Stefano yapfuye arimo avuga ati do ijuru rirakingutse mbonye ibi nibi arimo ababwira ibyo aruzi mu ijuru mu gihe bo bashishikaye bamutera amabuye ubu iki ni igihe cyacu cyo kwikomeza ku Mana ibyo kureba icyo bizatuviramo Imana irabizi ni nayo izi uko tuzabinyuramo ni izi uko izabitunyuzamo hari abazabirokoka hari abazabigenderamo ariko twese tuziko iwacu ni mu ijuru icyo bizazana cyose ntago bidusaba guhara amagara yacu uyu munsi biradusaba komatana n'Imana uyu munsi kuberako nkunda kuvuga ngo akenshi
usanga abantu barakiriye Kristo ariko bamwakiririye mu bundi butumwa, mu butumwa bwa visa, mu butumwa bw'amamodoka, mu butumwa bw'abagore beza, mu butumwa bw'abagabo beza, tudashingiye ahubwo ku cyazanye Kristo cyuko yaje kugira ngo zibone ubugingo ndetse bwinshi. Tukibagirwa ko uyu munsi kuba turi kuryoherwa n'aka gakiza hari amaraso y'abatubanjirije yamenetse, ntago ibintu byose byahoze ari roza ngo bihore biryoshye binejeje mu mutima biba biryoshye, ariko hari igihe biba ngombwa ko imibiri yacu ibabazwa ku bw'ubu butumwa bwiza. Sinzi niba ikibazo naba ngishubije rero ya yenda nkisubije mu magambo menshi, ariko numvise nahita mprofitiraho kuvuga ikintu kijyanye no kubaha abatuyobora. Kubaha abatuyobora ni byiza, ni ngombwa, ni nihame, ariko kandi ntago bivuga kubumvira muri byose. Nk'uko nabivuze, umwana niwe wumvira, naho umuntu mukuru arubaha. Rero dukomeze twubahe, ariko tumenye ko Umwuka Wera niwe muyobozi dufite, twumvira muri byose tutabajije ibibazo. Abasigaye bose icyo batubwiye tubanza kumenya icyo inama y'Uwiteka ibivugaho. Imana ibahe umugisha. None se akandi kabazo, ufite umutware, ufite n'abana batatu, mufite akazi, ariko aho turimo kugana, turimo kubona ko ibintu birimo gukomera mu buryo bukomeye. Amakuru murimo gukurikira mu Bushinwa, mu Burusiya, ko basubije abaturage batari bakeya muri guma mu rugo, n'izindi ngamba zikomeye cyane zirimo gukazwa muri gahunda yo kurwanya byitwa ko ari ukurwanya iki cyorezo, tujye tubivugisha ukuri, byitwa ko voilà. Hanyuma ibyo byose birimo gukaza ingamba, kandi no muri ibi bihugu turimo murabyumva umunsi ngo birazamutse, birimo kuzamuka, barimo gukaza ibintu byose ku buryo mu minsi iri imbere izaba mibi cyane ku batarimo kwinjira muri izi system. Wowe ufite umuryango, ese ntabwo ubufite, cyane cyane ko hari n'amakuru avuga ngo hari inkambi zirimo gutegurwa, hari zimaze kubakwa, n'izindi barimo gutegura bazashyiramo abantu bazanga kuyoboka izi gahunda, kuyoboka izi system. Ese mama Clarisse ntabwo bamufite? Ejo abana bakagutandukanya n'abana n'umugabo umwe, bakamujyana iyo nde, bakamujyana iyo, abana bakabajyana iyo ngiyo, ntabwo bamufite uburyo ki bizagenda? Ntacyo bihungabanya ku buzima bwanyu? Ni ikibazo cyiza kijyanye n'ingaruka koko zizava muri ibi bintu. Ku giti cyacu twe twumva umwanzuro twarawufashe, ariko Yesu yigeze abwira intumwa ze, arazibwira ngo abisi nibabanga ntibibakange, ninjye babanje kwanga. Arangije arongera arababwira ngo nibabajyana no mu nkiko, ntimuzitesha umutwe, ntimuzitirakase mushaka icyo mwisobanuza, ngo kuko icyo gihe ubwo muzaba muhagaze muri urwo rukiko, jyewe nzabaha ibyo mwisobanuza. Rero niyo mpamvu uyu munsi ntago ndimo ntekereza cyane ngo ese ngo nibantwara abana ngo bizagenda bite. Hari igihe kazamo nkumva ngatekerejeho, ariko nkavuga mwami iki gihe nikigera nyine, iki gihe cyaje, uzambwira icyo ngomba gukora n'uburyo ngomba kubyitwaramo. Ubu ngubu ndimo ndatekereza ko turi mu gihe cy'uko abantu baba attentif ku Mwuka Wera, ukamenya icyo Umwuka akubwiye n'igihe akikubwiriye, ukamenya icyo gukora mu gihe gikwiriye ako kanya Umwuka kikikubwira. Hari ikintu njyewe ndi kubona ahubwo abantu benshi bari gutinya, kitanajyanye n'ibyo byo kutwambura abana, n'ibyo byo kudufunga, urumva byo ni ibintu byo ku rundi rwego. Ahubwo hari ikintu ndi kubona abantu bari gutinya, ni ukuva muri comfort, ni ukuva muri bwa buzima bamenyereye. Hari amagambo tudakunda kwigishaho ariko ari mu byanditswe byera. Pawulo yandikiye Abaroma ibice 12 ku murongo wa 16 ndakeka bene aho ngaho, arababwira ngo reka tuhashake. Ni Abaroma 12 Abaroma 12 umurongo wa 16 haravuga ngo nimuhuze imitima, ntimukararikire ibikomeye
ahubwo mwemere kubana nibyoroheje nimukiyite abanyabwenge mene data ubutumwa twagiye twigishwa igihe cyose mu itorero usanga twigishwa ubutumwa budushyushya butuzamura ariko butatuzamura mu mwuka gusa ahubwo buzamura amaranga mutima yacu yo kwifuza ibikomeye no kurarikira ibihambaye no kutemera kubana n'ibyoroheje Nagiye mbona abantu benshi bagenda basunika amatariki yabo y'ubukwe wakumva impamvu yasunitse itariki y'ubukwe nuko agomba gukora ubukwe bumeze nka buriya burimo imodoka idekoye gutya burimo dekorasiyo ya miliyoni agomba kuza mu modoka byanze bikunze donko ubukwe bigeze ahantu bwatakaje sense yabwo yo kugira ngo tuze mu rusengero duhabwe umugisha hanyuma Imana igira ibyifatanyiriza hamwe ahubwo biri mu yindi nivo yo kurarikira ibikomeye kandi tukabishishikarizwa n'insengero dusengeramo kuko nta n'icyo zibivugaho biriya bintu birancanga cyane ugasanga kugira ngo ubukwe butahe umuntu agiye kudepansa amafaranga atarigera atunga kuri konti ye abantu baragutwerereye ugeze muri miliyoni 10 n'urugero ariko aho kugira ngo utekereze umushinga w'icyo wakora ukora ibintu byoroheje aho ngaho ubukwe burangira ugenda utangira ubuzima kwa kurarikira ibikomeye kuratuma nyuma y'ubukwe usigara ujya no kwikopesha kuri butike ngiki rero ikintu cyaje mu itorero kiratuvangira cyane gituma uyu munsi ubwo tugeze mu bihe bikomeye twaramenyereye kubaho mu bikomeye twaramenyereye kurarikira ibikomeye biratunaniye kugira ngo twumve ko nibiba ngombwa twazasohoka no mu mazu tukaba mu bundi buzima biratunaniye kugira ngo twumve ko nibiba ngombwa twazashyira n'amamodoka ku ruhande tukayaparika tukagenda n'amaguru njya nibuka yenda ni nk'ubuhamya butoya nabaha ibi bintu bitangira gukomera twe hari uburyo twabibonyemo tubona ko ibintu bitazoroha tubona ko hazagera igihe cya traçage bakajya bagukurikira aho unyuze hose imodoka yawe ibiriho plaque nta donc ugenda ni imodoka ntaho wabacikira turangije tureba nizo depense umuntu abakora mu modoka turi basubundi ibyo bintu byose turabikeneye niho twaje kwiyemeza kutongera gutunga imodoka tugura amagare nkagira iryanjye umugabo akagira irye kandi ayo magare akadufasha no gutwara abana ariko icyo gihe nabonye reaction y'abantu ndavuga wawe n'abakristo nta muntu wiyumvisha uburyo uzabaho muri ubu burayi muri famiye mutagira imodoka kubera ko twashyizwe muri icyo kintu cyo kurarikira ibikomeye no kutemera kubana n'ibyoroheje kuko ni ibintu bibiri bitandukanye hari ukutararikira ibikomeye icyo ni kimwe ugeze kuri etape nabwo waba uri ku rwego rushimishije noneho urwa kabiri ni ukwemera kubana n'ibyoroheje aho naho haratunanira hakadutsinda ariko ndagira ngo mbabwire iki gihe twinjiyemo nk'itorero ni igihe cyo kugira ngo abera tugaruke mu byanditswe byera twemere kubaho uko bibiliya ibitubwira ubundi twemere kubana n'ibyoroheje kuko ni twemera kubana n'ibyoroheje twakwemera no kujya kuba muri Amazon n'abandi bantu baba mu ishyamba twakwemera ahari ni nabwo buryo Imana yabikoresheje kugira ngo nabo tubagezeho ubutumwa bwiza kubera ikize tuzi neza ko tukiri mu isi nta heza tuzabona tutazaririra tutazababarira niyo mpamvu twakabaye turi abantu bari dispose kwemera ubuzima bwose Imana iri kutujyanamo kugira ngo tubashe gukwirakwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iki nicyo Paulo yari yarashoboye aho yavugaga ngo nzi kuba mu bisaga ariko nzi no kuba muri bike yabivuze iki ntago Paulo yageraga ahantu ngo aryoherwe ahagume ahubwo yahoraga iteka yibuka wa muhamagaro w'intumwa byaba ngombwa ko yimuka ntarebe kubyo agiye gusiga inyuma akabisiga byose akimuka akagenda rero icyo kibazo mwari mumbajije kijyanye so no kuvuga ngo ntago mfite ubwoba ko bazatwambura abana ko bizagenda gute hari igihe kaza mope ariko niyo kaje nsubiza wa mutima nkawubwira nti Imana yabampaye
ni nayo izandindana nabo. Ikindi cya kabiri, ntago nkwiriye gutangira uyu munsi kwitira kasa nshaka ibyo nzisobanuza, ahubwo icyo gihe nikigera umwami Imana azampa icyo nzisobanuza nuko bizagenda. Muri iki gice nabasomeye cyo muri Matayo ibice 10 uhereye ku murongo wa 34, harandi magambo aba munsi abantu badakunda ku murongo wa 37, ariko reka mbariyo mperaho, kuko birakwiye ko Yesu aba priorite mu buzima bwacu. Umwami Yesu akubera impamvu yo kubaho, akubera impamvu itumye uriho, ku buryo witeguye gutakaza byose binezeza ubuzima bwawe. Ni urwego dukeneye kugeraho, ariko nitwomatana na Kristo tukamukundisha umutima wacu wose, tukamuha ubuzima bwacu kandi tukabimusaba, ni uzabidushoboza. Ni muri Matayo ibice 10, reka noneho mpere ku murongo wa 37 dusoza. Asoza avuga ngo ukunda se cyangwa nyina kubandutisha ntabakwiriye kwitwa wanjye, kandi ukunda umuhungu we cyangwa umukobwa we kubandutisha ntabakwiriye kwitwa wanjye, kandi utikorera umusaraba we ngo ankurikire ntakwiye kuba wanjye. Urengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubwanjye azabubona. Reka ndekeraho ngaho. Bene data, nasoza mvuga ngo iki gice cyangwa se iyi passage y'ijambo ry'Imana isohoye mu buzima bwacu. Ese uzakunda abana bawe kurusha uko ukunda Kristo? Ese uzakunda ababyeyi bawe cyangwa uwo mwashakanye kurusha uko ukunda Kristo? Ese witeguye kutita ku bugingo bwawe ukitegura no kububura ku bwa Kristo? Kuko witeguye ibyo ngo utita ku bugingo bwe akabubura ku bwanjye, ni uzabubona. Ariko utiteguye kutita kuri ibyo byose ku bwa Kristo, ijambo riravuze ngo ngo ntakwiye no kwitwa. Ndumva ari icyo gisubizo nasubiza ku kibazo mwabajije. Ntago ndimo nshakashakisha ibyo nzireguza, ntago ndimo nibaza uko bizagenda. Icyo ndi gukora ni ukugerageza kuba sensible cyane ku mwuka wera, kugira ngo menye icyo umwuka mbwira gukora mu bihe bisa n'ibi, no kumwegera no komatana nawe. Hanyuma icyo gihe cyo mu rukiko nikigera, niho umwuka azampa icyo kuvuga. Nibutse igihe Pawulo bamujyanaga mu rukiko, uziko yaburanye no kumujyana mu rukiko bikamuhindura indi mpamvu y'agakiza, kugera aho umwami amubwira ati habuze gato nanjye warunzanye. Rero nibyo ngibyo byo kujya mu rukiko rwose bishobora kuba ari ubundi buryo Imana izaduha bwo kugira ngo tuvuge ubutumwa maze dutware iminyago, kuko abahinduriye benshi kugukiranuka ngo bazarabagirana nk'inyenyeri. Ibyo se wabyanga? Ariko hari ikiguzi bisaba. Uyu munsi icyo nagusaba ni ukutikonsantra, ni ukudashyira imbaraga zawe mu gutekereza ku ngaruka, ahubwo ugashyira imbaraga zawe mu gutekereza ku cyo wiyeguriye, ari cyo kubaha Imana. Nk'uko byagendekeye Yozefu, yubashye Imana kandi na muka Potifari ntiyamusuzuguye, yaramwubashye ariko ntiyamwumviye. Nawe ugeze mu gihe cyo kubaha, ariko ntago uzumvira ibyo bakubwira byose. Uzumvira umwuka muri byose, wubaha abakuru bose, ariko kandi ntago uzabumvira muri byose. Nicyo ngicyo ijambo ry'Imana riba rishatse kuvuga kuri kiriya kintu kijyanye no kubaha abatuyobora. Nuko tububaha kuko ni abanyacyubahiro, ariko ntibivuze ko twemeranywa nabo mu byo batubwira byose. Ya Imana rero ibaho umugisha. Ndumva ari icyo gisubizo nabaha ku kibazo mwari mumbajije. Murakoze cyane. Mu gusoza, ese nubuhe butumwa bw'umwihariko bwo gusoza nka conclusion mwageza ku bakurikira ubu butumwa Imana yabashyizemo? Yego, umwanzuro natanga, abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana, kandi niba hari intwaro kirimbuzi Satani afite ntago ari bomba atomiki, ni ubwoba. Uyu munsi icyo nkwifuriza ni ukugira ngo ukingure umutima wawe, wemerere Imana ikorere muri wo ikumara ubwoba. Nutindana n'Imana
uzambara imbaraga z'Imana. Ariko nutindana nibigutera ubwoba, uzambara imbaraga z'ubwoba. Tinda cyane mu Mana, womatane n'Imana, ushake Imana ku giti cyawe, wige kwegerana nayo. Kuko ubushize twavuze cyane ku bintu by'amatorero, nukuri abashumba bambabarire nta kintu na kimwe mfa nabo. Ariko tugeze mu gihe bakwiye nabo kongera bakareba igikwiriye akaba ari cyo bagaburira umukumbi w'Imana. Kubera ko nk'uko twabiganiriye ubushize, hari ibintu bidakwiriye muri iki gihe, ahubwo turebe igihe dusohoyemo n'iki torero rikeneye aba ari byo tugaburira umukumbi w'Imana. Nicyo rwose ni wo mwanzuro natanga ku bakozi b'Imana no ku bantu bose bubaha Imana. Reka twige gushaka Imana, kuko nutindana n'Imana uzasanayo, nutindana n'Imana uzambara imbaraga zayo, nutindana n'ubwoba uzambara imbaraga z'ubwoba, maze Satani nawe si ukukujegeza azakunyeganyeza ko kubyumve. Kuko Satani ntaga kurwanisha intwaro iri hanze yawe, Satani akurwanisha intwaro iri muri wowe imbere. Ndumva ari uwo mwanzuro natanga, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo muhagarare mudatsinzwe ku munsi mubi. Imana ibahe umugisha. Turakiriye. Turawakiriye rwose umugisha. Murakoze. Yego. Mama Clarisse, turabashimiye cyane. Nukuri bivuye mu ndiba y'umutima, turabashimiye. Ni umugisha ukomeye kubagira hagati yacu, ndetse ni umugisha ukomeye kuba tuye isi, kuba uriho mu gihe nk'iki. Imana yari bizi, yari izi impamvu ki yagombaga kubika umuntu nkawe mu gihe nk'iki. Asiga Imana igukomeze, kandi ukomeze ube umugisha ku isi mu izina rya Yesu n'umutware wawe n'abana banyu. Imana ibahe umugisha. Nakagaruka ni ku murundi, ndakeka na barundi bavuga nakagaruka, ni warukoboga sijyo, uzagaruke wongere ugaruke, kandi dukomeze dukora umurimo w'Imana. Murakoze cyane namwe rwose. Nukuri iteka kubana namwe n'umugisha, kandi n'ubundi n'ikindi gihe nimwifuza ko tuganira njyewe ndahari. N'ikindi cyose mwakwifuza ko twakorana mu murimo w'Imana mu gihe turi gukorera ubu bwami turi gutahamo, ni byiza ko niba ubonye umuntu uvuga ngo Petero yigeze kubwira Yesu, aramubwira ngo twebwe abasize byose tukagukurikira, bite twebwe amakuru biteye bite? Rero iyo ugize Imana yo kubona mwene so nawe wasize byose kuko barirare, hari ikintu tujya twibagirwa. Bene data, Yesu yaratubwiye ngo inzira irafunganye n'abayinyuramo ni bakeya. Rero hari igihe dutangazwa n'ibyo abantu bakorera mu matorero, ariko twiyibagije yuko inzira ifunganye. Ntabwo igihiriri cyose dusengana kiri mu nzira ifunganye, ntabwo twakwirwamo twese muri iyo nzira ifunganye. Bisaba ba bantu bakeya gusa bari determine. Niba uri muri uwo mubare rero, nicyo nabwiraga mwene data, ubonye mwene so ufite ibyo yasize kubwo gukurikira Kristo, ubonye mwene so ukuri, uwo muntu ntuzamurekure. Mufate umukurikire, umufate umushake, musengane, mwiyirizanye, mushaka n'Imana, kuko ubonye mwene so ukuri. Nanjye rero bene data baduzuvuriye, nababonyemo bene data b'ukuri, niyo mpamvu niteguye kubaha umwanya wanjye igihe cyose muzawukenera. Amen. Ntago twarangiza tutaguhamagaye wowe utarakizwa, utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Birashoboka ko uyu munsi wakurikiye ubutumwa ariko ukavuga uti no, ibyaha jane mar, ndarambiwe, enough is enough, full stop, nakoze ibyo nkora byose, ariko uyu munsi mfashe icyemezo cyo gukurikira umwami Yesu. Tanga ubugingo bwawe uhe Kristo, akubere Imana, akubere umuyobozi, akubere data, akubere byose, akubere agakiza, akubere ubugingo bw'iteka. Subira muri sengesho, ca bugufi uvuga uti mwami Yesu, nciye bugufi imbere yawe, nemeye ko ndi umunyabyaha, ndihanye, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, ubwo uzagaruka gutwara abawe, ntuzansige, mu izina rya Yesu. Amen. Mana ndagushima kubwaba bene data bemeye kukwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Ndagushima kubw'ubutumwa bwiza
bwatambutse ndagushima kwemeye guhaguruka bakava mu bitotsi bakajya ku murima kugira ngo bajye gusarura ibisarurwa ni byinshi abasaruzi ni bake mana uhu mugisha utagabanyije umukozi w'Imana watugejeje ubutumwa n'umuryango we ukomeze wakomeze kandi ubashigikire gahunda zose dukomeje kuzishyira mu maboko yawe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha aherutse kunsura